twongeye kubaha ikaze muri aya makuru nari bikomojeho mu ngingo z'ingenzi ubugenzacyaha bw'u Rwanda buravuga ko bugiye gukurikirana Munyenyezi Beatrice ku cyaha akekwaho cyo kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ni nyuma y'uko uyu mugore agejejwe mu Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamwirukanye ku butaka bwayo yageze ku kibuga cy'indege cya Kigali mu masaha moya z'umugoroba azanywe indege ya KLM yakiriwe n'urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka mu Rwanda ruhita rumushyikiriza urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB Munyenyezi yahungiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka wa 2003 aho yageze asaba ubuhungiro avuga ko ari impunzi ya politiki ubwenegihugu yaje kubwamburwa nyuma y'uko urukiko rumuhamije kubeshya inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka bigatuma ndetse anakatirwa igifungo cy'imyaka 10 Dukomeje n'andi makuru bamwe mu bapiganira amasoko mu nzego za leta basanga hakenewe ubushake bw'abayobozi b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba mu gufata umwanzuro mu guhuza amategeko ajyanye no gupiganira amasoko ya leta kugira ngo ibihugu binyamuryango bigire amahirwe angana yo kubabikoreramo Jean-Claude Mutuyezu yafatanyije na Safari Desire mu itango ry'amasoko ya leta buri gihugu kigira politiki yacyo mu kuyatangaza no kuyapiganira bamwe mu bakunze gupiganira ayo masoko kimwe n'abakozi mu nzego za leta zishinzwe kuyatanga bifuza ko ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba byahuza politiki y'amategeko muri uru rwego kugira ngo hatagira ubihomberamo inyungu zimo ni nyinshi ya mbere ni umwanya kudatakaza umwanya ya kabiri ni icyo nakwita icyizere cyangwa se kuba uzi neza yuko ibyo uri gukora hari competition utazarenganywa kubera yuko byose babikorerwa muri system there's nothing that is missing I think we have the systems in place every East African country nge mbona nta kintu kibura kuko uburyo bwose bwo kubigeraho burahari buri gihugu kinyamuryango gifite ministeri cyangwa urwego rushinzwe ibikorwa bya East Africa igikenewe gusa ni ukwicara tugahitamo uburyo twakora yaba ikoranabuhanga cyangwa amategeko rwose nta cyabuza umwanzuro gufatwa no kwemezwa kuko ntacyo mbona gikomeyemo and then it can be adopted basically it's not difficult it's doable ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba bisanzwe bifite gahunda zinyuranye zirimo yo guhuza za gasutamo iyi mipaka ihuriweho n'izindi kuba hari intambwe yatewe ni ikimenyetso cy'uko n'ibindi bishobora gihe haboneka ubushake bwa politiki ikigo gishinzwe amasoko ya leta mu Rwanda cyo kigaragaza intambwe kimaze gutera mu ikoranabuhanga ryanifashishwa no mu itango ry'amasoko ya leta hirya no hino mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba hashobora kuzigwa kuzatekerezwa uburyo hashobora kujyaho n'ikoranabuhanga ry'akarere turamuza tubishoboye kugira itegeko rimwe rigenga amasoko ya leta muri ibi bihugu icyo gihe byazashoboka ko noneho hajyaho n'ikoranabuhanga rimwe ikoranabuhanga rihuza ibihugu rizajya ryifashishwa mu gutanga amasoko mu bihugu byose bigize umuryango ariko uyu munsi irihari n'indi ya buri gihugu Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakaza bumenyi Hirisa Innocent Muhizi asobanura ko icyorezo cya COVID-19 cyagaragaje ko ikoranabuhanga rifite umwanya ukomeye mu buzima rusange bw'igihugu kuko ryakomeje kugira uruhare rukomeye mu itangwa ry'amasoko ya leta hari aho batanze ingero zimwe na zimwe muri aka karere aho mu gihe cya lockdown cyangwa se muri gahunda ya guma mu rugo ibyo bikorwa byo gutanga amasoko byahagaze ariko twebwe mu Rwanda byarakomeje hari ibikorwa byinshi byakoze ibyo rero hari byinshi ibihugu byo muri aka karere byakwigira ku Rwanda ku buryo Rwanda rwashobora kugaragaza amasomo rwakuyemo abafite aho bahuriye n'itango ry'amasoko ya leta abayapiganira n'izindi nzobere muri uru rwego baturutse mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba amaze iminsi ibiri Kigali bungurana ibitekerezo ku cyakorwa ngo urwego ruhuze imikorere mu bihugu bigize uyu muryango umunyamabanga mukuru wungirije w'uyu muryango Christophe Bazivamo asobanura ko nta cyabuze ibihugu umunyamuryango gutera iyi intambwe so what we wish here is while discussing efficiency Icyifuzo ni uko igihe twakungurana ibitekerezo twareba ku byo dutakaza igihe dutumiza ibicuruzwa hanze kandi hari ibyo twakwikorera ubwacu igihe twashyira mu bikorwa imyanzuro y'abakuru b'ibihugu binyamuryango kandi iyo myanzuro ni itegeko dukwiye kuyishyira mu bikorwa kugira ngo tuzamure ubukungu bwacu tugahanga imirimo y'abaturage bacu aho kujya kuyishakira hanze outsourcing jobs and ensure we are creating jobs in our region.
gutera intambwe yo kwihuza mu bijyanye n'amasoko ya leta mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba byerekana inyota abanyafurika bafite mu gukorera hamwe nk'uko byagaragajwe n'ishyirwaho ry'isoko rusange rya Afurika ryatangiye gukora muri uyu mwaka wa 2021. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali. Naho nyuma yuko inama y'abaminisitiri yemeje politiki ikomatanyije y'ubuzima bityo u Rwanda rukaba urwa mbere rushyizeho iyi politiki muri Afurika, Dr Karangwa Charles warukuriye iri tsinda ryananonsuye iyi politiki yabwiye RBA ko iyi politiki ije kugabanya amafaranga leta yatakazaga muri gahunda zimwe na zimwe kubera kudahuriza hamwe kwa zimwe mu nzego zirimo iz'ubuzima, kurengera ibidukikije ndetse n'iz'ubuhinzi. Dr Charles usanzwe ayobora ikigo gishinzwe ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti mu Rwanda yaganiriye n'umunyamakuru wacu Fiston Felix atangira mubaza icyo cyari gihari mu kubi politiki komatanyije y'ubuzima itaririho. Politiki yari hari nuko igihugu cyashyiraga amafaranga menshi mu kugura imiti kandi itazavura abantu. Izi antibiotike nizavuraga abantu. Ikindi cya kabiri kuri aflatoxin isoko ryacu ntabwo twarengaga imipaka. Kubera ko ibindi bihugu byashyizeho ingamba zo gukontrola uruhumbu muri ibyo bintu ducuruza hanze, kandi byagiye hari dufite ingero, hari byagiye bigarukira ku masoko hirya no hino, haba mu ikawa, haba mu cyayi, haba no mu bindi tujyana hanze, ubuki n'ibindi bindi. Iyo uruhumbu utarugwanije hakiri kare, ni ukuvuga ko ibicuruzwa bitazarenga umutaru. Ejo bundi muri Gisagara hari ingurube zararwaye zirapfa, ni ukuvuga ko n'abantu bazirya bararwara bagapfa. Ibyo rero ni ukuvuga ko iyo abantu bakurikiranye, hari nka Minisiteri y'Ubuzima ifite laboratwari igezweho yo gupima amavirusi, igihe iyi politiki zaba amaze gushyirwa mu bikorwa, Minagri igiyeyo ntabwo izagenda yonyine, izajyana n'abakozi b'ubuzima bari muri ako karere, kuko hariho gahunda yo kubahugurira kugira ngo bajye ku bikorwa hamwe. Ni ukuvuga icyo gihe izo virus zafatwa ntabwo zizare ngo zizajya muri laboratwari ya Rubirizi cyangwa zizajya muri laboratwari y'igihugu, kuko zose ni iz'igihugu. Bamenye virus hakiri kare, ndetse bashyiraho na gahunda zo kubuza Abanyarwanda kuba barya inyama z'inka zirwaye iyo virus kuba zabayizi. Inyungu ya mbere ni uko bije yagendaga ku bikorwa byinshi bitandukanye kandi bitavugana izagabanuka. Iyo niyo nyungu ya mbere ikomeye cyane. Ikindi cya kabiri, hazabaho uburyo buhamye bwo kurwanya ibishobora kwangiza ubuzima bw'abantu, kwangiza guhungabanya ubuzima bw'abantu hamwe. Kandi nk'uko nabitangiye mbivuga, nta programme, nta discipline, ndetse nta n'umuntu ufite ubumenyi bwihagije gukorana n'ibyo bituma abantu bagira ubumenyi bumwe kandi bakarwanya ibyashobora guhungabanya ubuzima bw'abantu hamwe, byaturuka mu bidukikije, byaturuka mu nyamaswa arizo mu gasoze cyangwa amatungo zaba mu bantu. Ibyo bintu byose bifasha kugira ngo abantu bakorere hamwe, gahunda zikorerwe hamwe, n'igikorwa gikorere hamwe, kandi bakoresha uburyo buke burambye. Twabigarutseho ariko tubihinnye, Munyenyezi Beatrice ukekwaho uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Kanyakashize yageze mu Rwanda nyuma yo kwirukanwa ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese byari byifashe bite? Divin Uwayo wiriwe neza waruhatubereye, tubwire uko byari byifashe. Urakoze cyane Gloria. Hano ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali niho Munyenyezi Beatrice amaze kwakirwa n'urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka, hanyuma narwo rumushyikiriza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Inyuma yaho ya muri za Amerika cyangwa u Rwanda, ndi kumwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, ni Dr Murangira Thierry. Ndatangira mubaza kubera iki atari RIB yahise imuta muri yombi, ahubwo akabanza kunyura n'abasohoka. Murakoze cyane. Uyu munyezi kwa kimugoroba aho yaragaruwe mu Rwanda na leta ya Amerika nyuma yo kurangiza igihano yari yarakatiwe kubera kubeshya ko nta ruhare yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi igihe yakaga ubuhunzi, ndetse aza kubuhaga muri 2003, nyuma aza kubwamburwa muri 2013, nyuma yuko hakozwe iperereza basanga yari yarabeshye ibiro by'abinjira n'abasohoka bo muri Amerika. Icyo gihe rero yakatiwe igihano
cy'imyaka 10 amaze kukirangiza. Leta ya Amerika yabonye ko itamugumana ku butaka bwayo, ihitamo kumwohereza mu Rwanda. Yohereje mu Rwanda rero na Rwanda rwari mutegereje kugira ngo asubize ibyaha cyangwa akurikiranweho uruhare yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu ngubu urwego rw'igihugu rukaba rwahise rumufata, akaba agiye gukurikiranwaho ibyaha bigeze kuri 7. Icya mbere akaba ari icyaha cyo kwica nk'icyaha cya Jenoside, gucura umugambi wo gukora Jenoside, gutegura Jenoside, gushishikariza ku buryo buziguye cyangwa butaziguye abantu gukora Jenoside, ubufatanyacyaha muri Jenoside, kurimbura nk'icyaha kibasiye inyokomuntu, ubufatanyacyaha mu gusambanya ku gahato nk'icyaha kibasiye inyokomuntu. Ibyo nibyo byaha agiye kubazwa, agiye gukurikiranwaho. Ubu ngubu akaba agiye gufungirwa kuri sitasiyo yari i Remera. Nibyo narimbaje, kubera iki atahise ajya mu maboko yari ibu ahubwo akabanza kunyura mu maboko y'urwego rw'abinjira n'abasohoka twabonye ari rwo rwamubashyikirije? Urabona we yaramaze kurangiza igihano, igihano cy'imyaka 10. Icyo gihe rero yaje umuntu wabaye deported awasubiye mu gihugu cye. Noneho rero kubw'amahirwe n'u Rwanda natwe twari tumutegereje, ni amahirwe ku butabera, bivuze bifite icyo bivuze ku butabera, ndetse ni n'inyungu ku butabera kugira aba bantu victim of genocide cyangwa abantu barokotse genocide bahabwa ubutabera. Warukomoje ku byaha 7 biri mukurikiranyeho, ni ibyaha yakoreye hehe, yabikoze gute, ibyo byose hari icyo ryerekana? Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, Munyenyezi Beatrice yari yarashakanye n'umugabo witwa Ntahobari Shalom Arsene, uyu nawe wakatiwe n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, akaba ari n'umuzana wa Nyiramasuku Pauline, nawe wakatiwe kubera uruhare yagize muri Jenoside. Rero Munyenyezi Beatrice mu gihe cya Jenoside yari umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda, aho akaba yari n'umurwanashyaka wa MRND muri icyo gihe. Mu bikorwa rero bimwe muranga muri icyo gihe mu gihe cy'Abatutsi mu Rwanda, Munyenyezi yagera kuri za bariyeri, akagira n'uruhare rwo gushinga bariyeri, ndetse akagira n'uruhare rwo kubaza Abatutsi kazi babaga baciye kuri bariyeri, ababaza ibyangombwa bya birangamuntu yabo kugira ngo barebe ko ari Abatutsi. Abo yasanga ari Abatutsi kazi yaboherezaga, yahitaga baha interahamwe icyo gihe zabaga ziri kuri iyo bariyeri, bakagenda bagasambanyirizwa ahitwaga muri cave. Muri cave ni ahantu, ni cave yari hoteli ihuriro. Iyo hoteli ihuriro yari icumbitse, niyo yari icumbitsemo nyirawe Pauline. Hari dosiye yari yarakozwe, hari abatangamuhamya benshi babajijwe, ndetse bavuga n'ukuntu yagaragaye arasa wari umubikira amurasira kuri bariyeri. Ibyo nibyo abatangabuhamya bagiye, ni muri bike mu byo yakoze. Dr. Thierry, dusoza tubabaze, ntabwo ari umuntu wa kenshi ubutabera cyangwa igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyohereje ukurikiranyweho Jenoside yakorewe Abatutsi, ibi bivuze iki ku butabera by'umwihariko mu mikoranire yanyu n'ibihugu by'amahanga mu guta muri yombi abakurikiranyweho ibyaha by'umwihariko abakurikiranyweho kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi? Kugarura uyu Munyenyezi Beatrice mu Rwanda bifite icyo bivuze kinini cyane mu butabera, ndetse mu nyungu z'ubutabera. Tuvuga nuko ubundi wakoze icyaha ubugomba gihanwa, ndetse akabona ubutabera. Ni nicyo bivuze kuba aje muri iki gihe twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Biragaragara ko amahanga nayo amaze kurambirwa kuba yahicumbiye abantu bakora ibi byaha. Icyo rero twavuga, ntaho ukuboko k'ubutabera kutagera, ni ikibazo cy'igihe gusa. Uwo ari we wese wahekuye u Rwanda wihishe hariya azi ko atazwi, ukuboko k'ubutabera kumugeraho igihe kikagera, akaza nk'uyu kandi n'abandi bazaza, kuko ubufatanye n'ibindi bihugu n'ibindi bimaze kurambirwa.
kuba baha icumbi abantu nk'aba bahekuye u Rwanda ntabwo genocide ari icyaha cyakorewe u Rwanda gusa ni icyaha kizwi nk'icyaha mpuzamahanga ibyo rero akaba ari ikintu kinini ku butabera cyane ndetse n'intambwe n'andi mahanga agomba kuzatera n'abandi bose kugira ngo bazabyigira murakoze cyane Dr. Seri murakoze nawe murakoze cyane nawe Gloria reka ngushimire reka dukomeze nandi makuru abashinzwe gukurikirana ingoro z'umurage bemeza ko biteguye kubyaza amahirwe inama iteganyijwe kubera mu Rwanda izahuza abashyitsi bazaturuka mu bihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza izwi nka CHOGM Bosco Kwizera yafatanyije na Bienvenue Mbarushimana Murongwere umwiza Debola yavutse mu Nyakanga igihe mu 1994 ubwo ingabo za FPL Inkotanyi zari zimaze gufata umujyi wa Kigali zirimo guhagarika genocide yakorerwaga Abatutsi twamusanze ku ngoro y'amateka rugamba rwo guhagarika genocide aje kongera gusura ingoro ibitse amateka menshi ibyishimo byo gusura izi ngoro abisangira na Gisankuru nziza Gregoire nawe ukunze kuzisura kenshi Morana nashikariza abagenzi banje kwasura abamwe na bamwe nabazana n'abanyamahanga b'inshuti zanje nkunda kubazana kubera yuko iyi nkuru inkuru usanga no ku ngoro ni inkuru wakwifuje ko abantu bose ku isi yose bakabimenye rero nkuntu umva nyine nshaka kumenya byinshi cyane ku gihugu cyanjye ngeze amahirwe nyana wabona amahirwe tubona aho tuzadusanga ayo mateka ye ni kimwe mituma nkunda kujya kuyasura kugira ngo nzabone nanjye nibyo nzabwira abanjye uko cyane ko byabaye nanjye nkiri mutoya wakura kuri igihugu cyawe wakunda uhakura kwitanga utizigamye nibyishi wahakura byisha kare byakubaka birenzeho unamenya na byinshi tubwirwa wenda dusoma mu bitabo ariko uno no wibona nyirizi nawe ibiriyo usobanukirwa n'amashusho anabigaragaza ushinzwe ubukerarugendo bushingiye ku muco mu nteko y'umuco Kamason Alice ndetse n'uhagarariye ingoro y'amateka rugamba rwo guhagarika genocide Medali Bashana Bombi bemeza ko inama ya CHOGM iteganijwe kubera i Kigali mu Kamena uyu mwaka bayitezeho amahirwe yo kubonamo abafatanyabikorwa mu mishinga y'ubukerarugendo bushingiye ku muco mu Rwanda muri iyi myiteguro ijyanye na CHOGM n'iyi ngoro ubwayo ntago yasigaye inyuma kuko hari ibikorwa byinshi bitandukanye turimo dutegura muri iyi minsi tuzamurikira abashyitsi bazaba tugenderera harimo iri murika risanzwe ndetse no kurisobanurira abaje muri iyi nama ariko nanone nitwakwirengagiza nibyo bikorwa navuze by'inyongera birimo bigenda byongerwa kuri iyi ngoro bizagaragarizwa abashyitsi bazatukenderera ni nk'ihuriro navuga rizajya riha aba bantu baje batugana kuba basurira rimwe ibikorwa rimwe haba mu majyepfo haba mu majyaruguru haba iburasirazuba n'iburengera bwaryo ndetse n'i Kigali twashyize hamwe dukora ihuriro ry'ibikorwa byakwerekanwa ariko buri santire nyine igenda igaragara igaragaza n'ubundi umwimerere ku buryo twibwira neza yuko bazavanga ari amateka ndetse ari n'umuco wacu byose tubibasangije gusa ngo icyorezo cya COVID-19 cyagize ingaruka kuri izi ngoro z'umurage kuko umubare w'abazisuraga wagabanutse cyane nk'uko Ngenzi Vivald umuyobozi w'ingoro y'ubugeni n'ubuhanzi iherereye i Kanombe abisobanura abanyamahanga nabo bazaga ku rwego rwa gatatu naburebye baragabanutse kubera yuko imipaka irafunze ibuga by'indege ntago indege sikiza cyane mu gihugu nk'uko byari bimeze mbere ndetse n'ibindi bikorwa twakoreraga hano kuri nongoro y'ubugeni n'ubuhanzi byose byaragabanutse urebye nk'ubu ngubu twakiraga ubukwe ariko ubukwe ntabwo bikiri gukorwa kubera kubahiriza amabwiriza byose rero ni ibintu byagiye bigira ingaruka z'abashyitsi basuraga iyi ngoro bigatuma batakiza nk'uko byari bisanzwe ushinzwe ubukerarugendo bushingiye ku muco mu nteko y'umuco Kamason Alice aravuga ko bagiye kwifasha ikoranabuhanga mu kongera umubare w'abasura hari ibitaramo tujya dukora hari amamurika tukabishyiraho kugira ngo abantu bose tubibasangize babone bigama wa muco ndetse n'amateka yabo nagaruka mvuga nanone yuko hari gahunda yuko dushaka gukora uburyo bw'ukuntu umuntu yasura ingoro z'umurage binyuze nyine n'ubundi ku ikoranabuhanga ukaba wakwishyura ugasura ingoro yose y'umurage imurika ririmo yabirihoraho ndetse nayo n'amamurika tujya dukora igihe gitoya mbere y'icyorezo cya COVID-19 umubare wasuraga izi ngoro z'umurage wavuye ku bashyitsi hagati y'ibihumbi 200 kugeza ku bihumbi 270 mbere y'icyorezo ugera ku bihumbi 72 ku mwaka muri iki gihe
naho amafaranga yinjizwaga n'izi ngoro yavuye kuri miliyoni hagati ya 260 na 310 mbere ya COVID-19 akaba ageze kuri miliyoni 71 ku mwaka muri ibi bihe by'icyorezo. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Impuguke mu buhinzi n'ubworozi zirasaba ko politiki z'ubuhinzi mu Rwanda zarushaho kunozwa mu rwego rwo kwirinda ko umusaruro ubone kutabura ku isoko bikagira ndetse akamaro abahinzi kandi bakihaza mu biribwa. Jean Paul Turatsinze. Hirya no hino mu gihugu abaturage ntibasiba kugaragaza ko bashishikarijwe guhinga ubwoko bw'imbuto runaka ariko byagera igihe cyo gusarura bakabura amasoko cyangwa inganda zikangwa umusaruro zigaragaza kutujuje ubuziranenge. Ibi aba bahinzi n'aborozi bagaragaza ko bibagusha mu gihombo bagaceka intege zo gukora uyu mwuga. Turahinga tugasarura tuba twagize twakoze ibishoboka ariko ugasanga igihe cyo gusarura wamara gushyira umuceri ku mbuga ugakurikirana ukishyura abakarani mbega abakozi bose ukabishyura warangiza kwishyura ariko ugasanga igihe cyo kugura ibintu biratinze ngo ku masoko byaranze kandi twebwe ikibazo dufitana n'agakanya kuki umuceri uva muri Pakistan ukazana mu Rwanda uturutse mu bindi bihugu kuki umuceri wahanga mu Bugarama utarenga karere ka Rusizi. Mu biganiro byahurije hamwe imiryango itari ya leta inzego za leta zirimo Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi na bamwe mu badepite bo mu nteko ishinga amategeko barebera hamwe uko ibiribwa biboneka muri Afurika hagamijwe gushaka umuti w'ibibazo bibangamiye iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda ndetse no muri Afurika muri rusange. Bagaragaje ko uru rwego rugifite ibibazo bitandukanye. Ni ibiganiro byateguwe n'umuryango w'ubufatanye n'ubushakashatsi mu iterambere ACOR ku bufatanye n'ihuriro nyafurika riharanira ubwisanzure mu iboneka ry'ibiribwa. Umuyobozi wa ACOR Rwanda François Munyentwari avuga ko kuba nta politiki ihamye y'ubuhinzi ihuriza hamwe inzego zifite mu nshingano kubungabunga umusaruro w'ibikomoka kuri uru rwego nibyo bituma abahinzi n'aborozi bagwa mu gihombo. Politiki zacu uburyo zikoze yaba y'ubuhinzi y'ubucuruzi n'izindi y'imirire iha icyuho gikomeye babantu baza gucuruza babantu bunguka muri ibyo bintu bijyanye n'ibiribwa. Icyo ni icyuho cya mbere gikomeye. Noneho hakaba n'icyuho gikomeye mu bijyanye na nuko imbuto n'ibindi bikoresho bikoreshwa mu buhinzi. Dushaka gukoresha ibiva hanze kubera ko byongera umusaruro vuba aho kugira ngo turebe uburyo ibyacu iby'abaturage bacu byahabwa byaba improve byahabwa agaciro bikoze ku masoko. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kigaragaza ko politiki y'ubuhinzi n'ubworozi hari cyakora ngusanga buri ministeri ifite aho ihuriye n'uru rwego ikora ukwayo bigatuma ingufu zitatana abahinzi babonye umusaruro rimwe na rimwe ukabura isoko cyangwa ukaboneka utujuje ubuziranenge. Hari politiki zitandukanye iz'ubuhinzi iz'umusaruro n'ubucuruzi izikoresha ry'ifumbire nk'uko hari ry'ubutaka irya ibidukikije. Izo polisi zose zishyiriweho kubungabunga ibidukikije no gutunga abanyarwanda ahubwo zuzuzanya ziti icyo gikenewe nuko zira politiki zuzuzanya kandi n'ugiye gushyiraho indi politiki nshyashya akabanza akareba za zindi ziriho haraburamo iki noneho ngo abari cyo gewe nshingiraho umusaruro yubonetse politiki y'ubucuruzi yinjirirahe mbese hakaba kuzuzanya kw'amapolitike kugeza igihe cya gihingwa niba ari umusaruro cyangwa n'ubworozi icyo ari cyo cyose kigeze kuri end user. Bamwe mu badepite bagize inteko ishinga amategeko bitabiriye ibi biganiro bavuga ko bari gukora ubuvugizi kugira ngo politiki y'ubuhinzi n'ubworozi bashe guhuza inzego zifite mu nshingano urwego abakora uyu mwuga urusheho kubateza imbere kandi u Rwanda na Afurika byihaze mu biribwa bisagurire n'amasoko. Agiye guhinga iby'abantu bazarya kugira ngo umuntu arye urumva arashaka ubuzima bwiza. None icyo gihe akagombye kureba ngo kugira ngo mu buri bwa buzima bwiza umuturage ashaka bya biryo kugira ngo azabihinge abisarure bifite ubuziranenge hanyuma bizajye ku isoko bitwarwe neza kugira ngo uzajye no kubigura abigure bifite isuku bifite bwa buziranenge nyine aho ngaho hakagombye kureba ngo harya abo muri minisante twaganiriye bariya bacuruza twaganiriye kugira ngo turebe niba muri politiki zabo mu byerekeranye n'ubucuruzi iyo bagiye gucuruza infrastructure cyangwa se ibikorwa remezo byateguriwe umuhinzi. Ubushakashatsi byo ku mbuto ziri za gakondo hagomba kujyamo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo abaturage b'u Rwanda ndetse n'abatugenderera bajye babona ibiryo kandi biri certifiye aho kugira ngo tujye kubigura mu mahanga
ngo bisertifiye kandi natwe dufite ubutaka kandi dufite abahinzi dufite rabu dufite minagiri ibyo byose byakorwa. Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi igaragaza ko hejuru ya 80% by'abanyarwanda bihagije mu biribwa. Ibitekerezo bigenda bitangwa muri izi nama hazatoranwamo ibizoherezwa mu nama y'umuryango w'abibumbye izahuriza hamwe abakuru b'ibihugu na za guverinoma mu kwezi kwa cyenda bigira hamwe uburyo inzara yaranduka mu batuye isi. Jean Paul Turatsinze, I Kigali. Naho kuri wa gatanu kaminuza ya Kigali yasobanuriye abakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda 2021 amasomo itanga ni mu rwego rwo gushyira mu bikorwa amasezerano iyi kaminuza ifitanye n'abategura irushanwa rya Nyampinga yo guha bursa abakobwa bitabiriye irushanwa uko ari 20. Mbabazi Dorothy. Ibihembo byahawe abakobwa bose uko ari 20 bitabiriye icyiciro cya nyuma cy'irushanwa rya Miss Rwanda 2021 harimo na buruse yo kwiga muri kaminuza ya Kigali. Bamwe muri aba bakobwa bavuga ko mu mpano bahawe iyari iruta izindi. Narangije kwiga ariko bafite izindi programme, certification programs, master's programs, like you know umuntu ahora yiga, and it's a privilege, so yes. Za kwiga mvuga ko iyi ari nkayo mpano ya mbere twabonye mu mpano zose twabonye. Nk'uko tubizi ishuri ni impamba ya byose kuko umuntu avanamo ubumenyi bwaba ubwo mu ishuri ndetse n'ubwo hanze mu buzima butandukanye, so niby'agaciro cyane kuba twarabashije kuba abanyamahirwe yo kuba twaza kwiganga. Ishimwe Dieudonné umwe mu bategura irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda avuga ko kwemerera umwana w'umukobwa kwiga ari ukumufungurira amarembo y'ubuzima. Ko nago twifuza kubona umwana wageze mu bakobwa 20 ba Miss Rwanda, bakobwa bageze muri bootcamp ashobora gutaha adafite uko yakwiga. Guteza imbere umwana w'umukobwa rero abona uko yiga nicyo kintu kidushimishije kurusha ibindi byose, kuko aba nibo ba mama bejo hazaza, nibo ba mutima w'urugo bejo hazaza. Ni ku nshuro ya mbere kaminuza ya Kigali itanze buruse ku bakobwa bitabiriye irushanwa rya Nyampinga. Umuyobozi mukuru w'iyi kaminuza avuga ko nubwo aba bakobwa uko ari 20 bahawe buruse ariko haziga bujuje ibisabwa umunyeshuri ugiye kwiga muri kaminuza birimo n'indangagaciro z'iyi kaminuza. Bijyanye no kwiga muri kaminuza ni ukuba uri umuhanga, ugomba kuba waratsinze byibuze amanota amasomo abiri mu byo wigaga mu mashuri yisumbuye byibuze. Bashobora rero kuba harimo wenda abatarabikwije, ubwo twasabye ko batuzanira dosiye zabo. Bundi hari imyitwarire mu buryo bwinshi. Icya mbere, umunyeshuri winjiye aha agomba kwinjira aha afite imyambarire imukwiye. Icyo ni kimwe yambaye yikwije nk'umwana w'umukobwa. Icyo ni kimwe. Ubwo ruzanyuranya nacyo urumva ntabwo tuzakomezanya. Icya kabiri nukuba agendera ku mahame y'ubumwe n'ubwiyunge. Umuntu uzaza afite imyitwarire igaragara amacakubiri ntabwo yaba umunyeshuri wa kaminuza ya Kigali. Kaminuza ya Kigali yashinzwe mu mwaka w'ibihumbi 2013. Kuri ubu ku isoko ry'umurimo hari abarenga 5,000 bize muri iyi kaminuza. Mbabazi Dorothy, I Kigali. Naho ikigo cy'Abayapani gishinzwe ubutwererane mpuzamahanga JICA cyahaye ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority ibikoresho bizifashishwa mu kugenzura ibikorwa by'ubucuruzi bikorerwa ku mupaka u Rwanda ruriho n'ibihugu byo mu karere. Ni ibikoresho birimo ubwato bugenzura ibicuruzwa binyura mu kiyaga cya Kivu, imodoka ebyiri, icyuma kigenzura imizigo ndetse n'ibindi bikoresho byo kwirinda COVID-19 birimo imiti isukura intoki hand sanitizer ndetse n'udupfukamunwa. Ni ibikoresho bifite agaciro k'$76,000 by'amadolari ya Amerika. Komiseri mukuru w'ikigo gishinzwe imisoro n'amahoro Bizimana Ruganintwari Pascal yemeza ko kuba imisoro ari kimwe mu bifatiye runini ubukungu bw'igihugu, ibi bikoresho bije kongera imbaraga mu micungire y'ibicuruzwa bica ku mipaka y'u Rwanda n'uburyo bisoreshwa mu rwego rwo kurwanya magendu ikorerwa hirya no hino ku mipaka. Urebye ni ukongera ubushobozi RRA kugira ngo irusheho gutunganya neza inshingano zayo arizo zo gukusanya amafaranga y'imisoro ajya gufasha ingengo y'imari y'igihugu. Izi modoka ubundi nizajya nyine zuhura ku mihanda mu gihe ubwato buri mu mazi, wenda hari ibintu bifashwe, hagombye kuba hari abantu bari hakurya kugira ngo bakurikirane hafi habaye wenda uhungira hakurya y'amazi.
nabwo rero buzadufasha muri patrol yo ku mihanda ariko bukorane n'ubwato. Magendo yo ni isanzwe iriho ariko nk'uko mubizi buriya magendo ibikorwa yamutiranye imipaka hari bica mu mipaka hatari amazi ku butaka ariko nk'uko mubizi yari amazi ya Kivu ni manini cyane nayo irahaca rero kuba tubonye uyu munsi uriya bwato ni ikintu gikomeye kuko none bizafasha mu mikorere guhora n'ingendo zo mu mazi zituma dukurikirana magendo zoroha. Ambasaderi w'Ubuyapani mu Rwanda avuga ko batekereje guha ibikoresho u Rwanda mu rwego rwo gukomeza ubufatanye u Rwanda rusanzwe rufitanye n'Ubuyapani mu nzego zitandukanye kandi ko ubufatanye na Leta y'u Rwanda buzakomeza gutezwa imbere. U Rwanda ni izingiro ry'akarere k'ibiyaga bigari. Nka guverinoma y'Ubuyapani dufata rero u Rwanda nk'igihugu cy'ingenzi cyane mu karere. Ni kubw'izo mpamvu twifuza ko u Rwanda rukomeza gukora ibyo rukora nk'ubucuruzi mu mutekano usesuye. Rero uwo mutekano mu bucuruzi ni ingenzi cyane, akaba ari byo biri gutuma dukomeza gufasha ikigo cy'imisoro n'amahoro mu kugiha ibikoresho bikoreshwa ku mipaka. Makuru ajyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, barukutse Jenoside yakorewe Abatutsi Inyange aho ni mu karere ka Ngororero, baravuga ko bumva baruhutse kuko ibikorwa byo kwibuka byashyizwe ku itariki 16 Mata kandi bakabikorera ku rwibutso ruri neza neza ahahoze kiliziya yiciwemo ababo. Alex Namahoro. Tariki ya 16 Mata isobanuye byinshi ku barukutse Jenoside yakorewe Abatutsi bakomoka mu murenge wa Nyange. Niwo munsi inyubako ya Kiliziya ya Paruwasi Gatolika ya Nyange yasenywe hifashishijwe imashini ikora umuhanda Abatutsi bari bahungiye muri Kiliziya bahasiga ubuzima. Ni igikorwa cyategetswe na Seromba Atanazi wari padiri mukuru w'i Paruwasi. Mu mateka twari tuzi ko umuntu uhungiye mu nzu y'Imana nta muntu umuhungabanye. Ababashije kurokoka barashimira Leta y'u Rwanda ku rwibutso yubatse aha hantu rukaba ruruhukiyemo abagera ku 77,779. Kuko urwibutso rwari rutarubakwa tukabona imibiri ahubwo dufite ubwoba yuko mibi izayitwara, ariko ubuyobozi bwiza badufashije kongera kubaka urwibutso rwahaye agaciro Abatutsi bari bariciye hano Inyange. Ndetse nshimira n'ubuyobozi bwite bwa Leta nta bushobozi bwari twari dufite bwo kubaka urwibutso. Kangabe Apolinari ahagarariye umuryango Avega mu karere ka Ngororero ahamya ko mu rugendo rwo kwiyubaka bamaze gutera intambwe ifatika kuko babasha kwikemura ibibazo by'imibereho. Leta yabashije kubaha inka, yabashije kubaha amatungo magufiya, yabahaye n'amazu. Apfakazi bose nta muri make nta kibazo bafite kubera ko n'inkunga y'ingoboka ibageraho. N'abishike basigaye buri nta muryango bagira, ibasha kubaha ya nkunga ihoraho 30,000 buri kwezi. Farije duha amafaranga ya miliyoni mu murenge wa Ngororero. Dufite koperative abifatanije igizwe n'abanyamuryango 28. Abana babo babashije kwiga, ababashije kwigaza amashuri yisumbuye na universite barize, bafite n'akazi, batunze n'ababyeyi babo muri makeya. Noneho abandi batabashije kwiga Leta yagiye barihirira amashuri aciriritse biga imyuga, bamwe n'abatayeri, abandi bubaka amazu, abandi n'abasoderi. Umuyobozi w'akarere ka Ngororero Ndayambaje Godefroid asaba abaturage gukomeza kwibuka nubwo uburyo basanzwe babikoramo bwahindutse kubera ingamba zo kwirinda COVID-19. Icyagarukaho cyane ni uko bakwita ku ngingo zo kwiyubaka no kubana neza. Twanyuze mu buyobozi bubi bwadutandukanije kugeza aho bagenzi bacu batakaje ubuzima. Rero ni umwanya uhagije wo kugira ngo noneho abaturage bacu bakundane gusumbya n'abandi. Ndibukanya kwa Perezida wa Repubulika nuko umeza twibutsa tubwira ko aho tugeze ni heza, ariko bitewe n'uko twasigaye tugomba kwirukanka. Natwe rero tugeze twubaka umwe n'ubwiyunge mu karere ni heza, ariko bitewe naho twavuye turasaba kwirukanka niba nabyita kuvuduka. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero buvuga ko kimwe mu bifasha kuzamura ibipimo by'umwe n'ubwiyunge ari amatsinda n'amakoperative y'ibikorwa by'iterambere ahuza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi n'abayigizemo uruhare. Alex Namahoro, Inyange.
kuri uyu wa gatanu akarere ka Kicukiro kamuritse ubushakashatsi kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda n'ubushakashatsi bugaragaza ibimenyetso n'imizi ko genocide yateguwe kandi ko igashyirwa mu bikorwa n'ubukana bwinshi muri ako karere. Bienvenue Redemptus yarahatubereye. Itsinda ry'abashakashatsi b'Abanyarwanda barenga icumi bahagarariwe na Professeur De Wombonye Intebe nibo bakoze ubushakashatsi bugaragaza uko genocide yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa mu bice bitandukanye by'akarere ka Kicukiro kuri ubu iherereye mu mujyi wa Kigali. Ibi ngo biri mu rwego rwo kurushaho kugaragaza uburyo bwo guhangana n'ingaruka za genocide yakorewe abatutsi, kurwanya abayihakana n'abayipfobya no gutanga umuganda mu guteza imbere ubumwe n'ubwiyunge mu baturage b'akarere ka Kicukiro. Frank Kiza wari ukuriye itsinda ryagiye gushakisha amakuru ahabereye ubwicanyi asobanura ko bimwe mu bigize umwihariko wa genocide mu karere ka Kicukiro birimo ko hari akarere kari gatuwe n'abayobozi bakomeye n'inzego za gisirikari biri mu byatije umurindi genocide. Umwihariko wa karere ka Kicukiro birumvikana nk'ahantu hari hatuye perezida, hari abasirikare, hari abajepe, hirya no hino nyuma y'indege imaze guhanuka mwabyumvisha bari abasirikare bakuru ba gendarmerie n'abandi bari bashinzwe ikigo cya Kanombe bakoze inama y'abayobozi b'abasirikare bakuru batanga amabwiriza ko hagomba kubaho za bariyeri hirya no hino mu mujyi wa Kicukiro. Niyo mpamvu byabaye intandaro y'akarere ka Kicukiro kugira ubukana bwa genocide. Umunyamabanga nshingwabikorwa yibuka Aisha Kye Naftali yemeza ko ubushakashatsi bugaragaza neza imizi ya genocide yakorewe abatutsi ndetse ko harimo n'ukuri kuzuye kuzafasha abakiri bato kumenya amateka ya genocide muri aka karere ka Kicukiro. N'ubushakashatsi buvuga ku komizi ya genocide muri aka karere kuva muri za 59 ku ngo ubutegetsi bwa Kayibanda ku butegetsi bwa Habyarimana ukagenda ubona ni ibintu koko bigaragaza ukuri bishimangira ko umugambi wa genocide yakorewe abatutsi wateguwe kandi igihe kirekire. Ni ibintu rero harimo ukuri guhagije ibimenyetso bifatika ku buryo n'ubushakashatsi buzagirira akamaro ababyiruka abatoya bazabusoma. Yuzi nshingwa ikorwa kare ka Kicukiro Umutesi Solange agaragaza ko muri ubu bushakashatsi bwakozwe hanitawe ku mwihariko wa buri murenge n'abagize uruhare muri genocide bakagaragazwa ku buryo ibimenyetso bihari bishimangira ko genocide ari umugambi wateguwe ukanashyirwa mu bikorwa. Birumvikana ko aho aba bayobozi batahaga hari umwihariko wahabaye kandi wagiye unagaragazwa, ariko no kugira ngo tunerekane muri buri murenge ninde wagize uruhare rukomeye, ninde waruyoboye ibitero, ninde waruyoboye za bariyeri. Ubutumwa rero bukomeye ni ukwamagana uwo ari we wese washaka kuyipfobya no kuyihakana. Rero dufite inshingano zo kushyigikira ubumwe n'ubwiyunge bwo kongera kuzura ubunyarwanda. Igitabo cy'amapaji 500 gikuyemo ibyavuye muri ubushakashatsi bwakorewe ku bantu barenga 150 biganjemo abarokokiye muri aka karere ka Kicukiro mu mirenge 10 kuri ubigiza ku karere, abayobozi mu nzego bwite za leta mbere mu gihe na nyuma ya genocide n'abandi. Hanifashijwe inyandiko zitandukanye zifite aho zihuriye n'amateka ya genocide n'ubushakashatsi bwakozwe mu gihe cy'umwaka. Bienvenue les dames tous, Televiziyo Rwanda Kigali. Reka dukomereze mu yandi makuru avugwa mu mikino nako mu bijyanye n'ubworozi. Mumbabarire, umushinga tubura muri uyu mwaka uzoroza abaturage inkoko zitanga inyama zibarirwa mu bihumbi bisaga 20 zikaba zizahabwa ingo 40 ku ikubitiro. Inkoko 8,000 zahawe aborozi muri iki cyumweru, buri rugo rero rukaba rwarahawe imishwi 200 nk'uko Akimana Latifa abitubwira. Biziyaremye Arufate Eugene ni umwe mu baturage bahawe imishwi n'umushinga Tubura. Ni mu buryo bw'inguzanyo aho Tubura inatanga ibiryo by'inkoko, ibindi bikoresho by'ibanze nk'imiti ndetse n'umukozi wo kuzikurikirana. Tubura kandi bashakira n'umuguzi, ubundi bagurisha ikiyishyura serivisi yahaye umworozi. Ese uyu mworozi we hari inyungu asigarana? Twari tumaze gukorana n'icyiciro cya mbere, kimwe cya kabiri. Icyiciro cya mbere icyo gihe bari bampaye inkoko 300. Izo nkoko narazoroye
nkuyemo cost nange ibyo nari nakoresheje kuko natwara ibyo twigurira ku ruhande mu minsi 45 nagize inyungu y'ibihumbi 200. Uyu mworozi bizi yaremye avuga ko inyungu yakabaye nini ku mworozi dore ko ngo mu kugurisha inkoko ze hari havuyemo hafi miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda ariko amenshi ngo agenda kubiribwa n'imiti. Ibi binemezwa n'undi mworozi Kagaba Abias we watangiranye n'umushinga watubura. Kubona igishoro no kwita ku nkoko ngo nicyo kigora borozi ariko kandi kuri we ngo hari aho ageze babihagaritse je na kwemera n'andi matungo nayo mfite nkayatanga nkabona igishoro cyo kororeza inkoko kuko nakubwiye ko ubushize na sago 241,600 njyewe na 18 ayo mafaranga nayabonye mu byumweru 7 na wundi mushinga wakora ngo wunguke amafaranga angana gutya mu byumweru 7. Inkoko yaguraga amafaranga 1,200 ku kiro yose hamwe dukoze mu ayene nasanze inkoko yanjye yari ifite nibura ibiro 2,980. Muri uyu mwaka tuburiza korana n'aborozi 40 bo mu murenge wa Mukarange muri Kayonza bakazahabwa mu byiciro bitatu inkoko 22,800. Evariste Bagambiki ashinzwe itangazamakuru n'ubuvugizi muri Tubura. Tuteganya ko nibura umuhinzi azabona inyungu y'2,210. Umwaka utaha turateganya ko twazakorana n'abahinzi 500 tukabaha inkoko 9,950. Kuba ubu bworozi bw'inkoko z'inyama zitanga umusaruro mu gihe gito hagati y'iminsi 42 na 45. Umuyobozi w'akarere ka Kayonza wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Harerimana Jean Damascene avuga ko ari umusanzu mu iterambere ry'abatuye aka karere by'umwihariko ngo mu kurwanya igwingira ndetse n'ibibazo by'imirire mibi muri aka karere. Iyo rero haje gahunda nk'ingiyi yo gutanga amatungo magufiya niba ari nk'izi nkoko zitanga inyama tukaba twizeye ko yabonye amafaranga ashobora kugura ibindi bifasha mu mirire mu rugo. Ikindi muri za nkoko ntibivuga yuko 100% zose agomba kuzigurisha, nawe ibikomoka ku matungo mu rugo barabikeneye. Ubushakashatsi bwakozwe mu myaka 5 ishize Kayonza yari yaje mu turere twa mbere dufite umubare munini w'abana bagwingiye ndetse n'abagaragaza ibibazo by'imirire mibi bari ku gipimo cy'abasaga 40%. Ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko hari ingamba zagiye zishyirwa mu bikorwa ku buryo umubare w'abana bafite ibibazo by'imirire mibi wagabanutse. Akimana Latifa, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Kayonza. Mu makuru avugwa mu mikino, ishyirahamwe ry'imikino ngororamubiri mu Rwanda ryatangaje ko irushanwa rya Kigali International Peace Marathon rizaba ku itariki 20 ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Umubare w'abakinnyi ngo bazitabira ibihugu bizaryitabira kimwe n'abakinnyi bazaturuka imbere mu gihugu ngo ntabwo baramenyekana kuko bari kwiyandikisha buhoro buhoro cyane kuko bagifite amezi 2 yo kwiyandikisha. Experience nuko yatugaragarije nuko mu cyumweru wundi cyanyuma gishyira marato niho abantu imibare yabiyandikisha niho babe menshi, ariko nanone hari ibyo tuba duteganya bishingiye no ku mateka y'imibare y'abantu bagiye bitabira ku byiciro bitandukanye. Ubwo yemvuze ibyiciro bitandukanye ubwo ni marato nini, igice cya marato ndetse na run for fun. So ubushize rero twateganyaga abantu bagera ku 8,000 gutyo, ariko tubona hasi gatoya, tubona muri za 5 5,600 n'ubu ngubu naho twateganyaga, ariko naho bishobora kuzajya hasi nyine kubera ingamba zihari hirya no hino ha mu bihugu byabo cyangwa ibyacu. Kuba iyi mikino izaba mu gihe mu Rwanda biteganijwe ko hazaba hari kubera inama y'ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza izwi nka CHOGM, ngo ntabwo bizaba intambamyi ahubwo ngo bizaba umwanya mwiza ku banyamahanga wo kureba umujyi wa Kigali binyuze muri sport. Ntekereza ko kuri iriya tariki abashyitsi hari abazaba barahageze, hari n'abakengera ngo bazaba batarahagera, ariko abazaba barahageze gira ngo mwitegurwa rya CHOGM abantu abashinzwe ababishinzwe myiteguro ngira ngo bazana bamenyesha ko hari niyo marato kugira ngo upakinga nakambaro ashobora kuzakoresha ntazazane costume gusa cyangwa umwenda mwiza azambara mu nama, ariko ni opportunity nziza cyane kuri bo
kuza contempla cyangwa kuzenjoyinga ibyiza biri mu Rwanda, kuko nta muntu uri muri iriya run for fun ubona ufite ibibazo, abantu bose baba relaxe. Ntekereza ko ari image nziza abanyamahanga bazaba bahari bazakura mu Rwanda. Biteganyijwe kandi ko iri rushanwa rizakinwa mu bice bitatu, aho igice cya mbere kizaba mu ijoro rya tariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu, abakinnyi bakazirukanka mu masaha y'ijoro urugendo rw'ibirometero 10. Igice cya kabiri cya marathon nyirizina kikazaba tariki 20 z'ukwa gatandatu, kigizwe n'ibice bitatu birimo igice rusange, igice cya marathon ndetse na marathon yuzuye ibirometero 44 bisaga. Ibi byiciro byose kandi bikazaba birimo abagabo n'abagore. Kwiyandikisha kuzitabira irushanwa byaratangiye, bikaba kandi bikorwa no mu buryo bw'ikoranabuhanga. Anaho dusoreje amakuru twari twateguriye, reka mbashimire, mbifurize komeza kugira ibihe byiza, mutangire weekend neza ariko munirinda COVID-19. Nyendi Gloria Mukamabano, Imana ibarinde.